ariko Claude yarabeshye cyane yaratubeshye. Hermann ubwanjye yanyibwira ati ubu ndavuga ibyo nimba yaraje akambona hari n'isabone yansigiye. Kumbwira ngo pasteur ntabeshya ntago mbizi kuko ubwe nta modoka agira njye ndabizi. Uko yagiye niko nagiyeyo. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka bukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite prof za langete, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 45 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? Niyo travel igisubizo cyawe. Tubereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Kwindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centene House muri etage ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 75 38. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Mowapu, voduka ya Mowapu, Mowapu Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na voduka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi Nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamaye no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Abakunzi b'Umuryango TV ndabasuhuje mbahaye ikaze mu kiganiro. Ku Umuryango TV turi kumwe n'umwe mu bavandimwe ba Hermann Nsengimana. Uyu Hermann Nsengimana muramwibuka yari mu gikundi giherutse kubabarirwa n'umukuru w'igihugu Perezida wa Repubulika. Muri icyo gikundi ubwo yababariraga Rusesabagina ndetse na Sankara n'abandi 19 bari kumwe mu rabo ngabo. Rero uyu nguyu Hermann Nsengimana niho abarizwa, nawe muramwibuka akaba yari mu mutwe wa FLN wanagabye ibitero bitandukanye ku butaka bw'u Rwanda, ariko nawe aza gufatwa ashyikirizwa ubutabera. Kuri ubu ngubu rero ari Mutobo hamwe na bagenzi be mu kigo cyahariwe gutanga amahugurwa yo gusubiza abavuye mu gisirikare cyangwa se ku rugerero mu buzima busanzwe. Hermann Nsengimana afite abavandimwe babiri barimo uyu nguyu nyine tugiye kuganira witwa Kizito Nsengiyumva ndetse na Germani, n'abavandimwe babiri. Ariko mu biganiro byacu byatambutse mwumvise uwitwa Pasteur Jean Claude. Uyu nguyu akaba yaramutanzeho ubuhamya ndetse avuga ko yagiye kumusura kubera ko umuryango we wari warananiwe kujya kumusura, waragize ubwoba bwo kujya kumusura aho yari afungiye i Mageragere. Reka rero ntangire ngusuhuza Nsengiyumva. Kizito ndagusuhuza komere cyane nanjye ndabasuhuje n'abandi bari kutwumva cyabadukurikiranye. Ikaze ku Muryango TV. Murakoze cyane. Pasteur Jean Claude aherutse kutubwira ko mwari mwaratinye kujya gusura umuvandimwe wanyu Hermann Nsengimana, kuko mwatinye kumusura cyangwa se ntabwo mwamusuraga? Sinzi impamvu yavuze biriya bintu kuko ntabwo yigeze anambaza ngo ngenda ko naba naragiyeyo. Simpamya yuko na Hermann yabaramubwiye icyo kintu kuko hari ahantu sanze musura jewe kuko mfite n'abantu twajyanagayo nka umuvandimwe William twajyanagayo bitwa Donati inshuro nyinshi. Hari n'ubundi bufasha busanzwe kubiza umuntu waje na mbere hari turi muri Covid batarakomora yuko twajyayo kumuntu yasuraga ni kwa kundi ko gufasha kuri code kwashyiraho amafaranga abasha gutunga umuntu hariya ibyo ni ibintu twakoraga cyane nk'umuryango n'ubundi Kizito Nsengiyumva ubundi umuvandimwe wakangayo wa Hermann Nsengimana hari abandi bavandimwe mufite muvukana mu muryango ese babari he Ajewe mu giwacu wa gatano umwana wa gatano Hermann mukurikira bwa kabiri abandi bavandimwe nabahe mufite barahari ya hari umukuru yitwandagije Imana Jerome arahari nawe aba Uganda bigira Imana Jerome nawe naba mu rugo ya undi uri ubwo hakurikiraho Nsengimana Hermann ubwo ngewe hagati yanjye nayo hari y'umwe ariko ntago witwaga Gerard niyo mugabo uwitwa Gerard aba muri Uganda niko warutubwiye Jerome ni uba muri Uganda ese mujye mumenya gakuruke turakamenya no umuntu ukora ibintu nawe nk'ibi nkora kuko nawe n'umuyizi ibintu by'imyuga bya serayi nibyo akora imirimo itandukanye numva ngaranacuruza tuntu gutyo ariko akenshi ibintu byo ni ibintu by'ubwubatsi nawe nibyo akunda gukora cyane ubwoba bwo kujya gusura Hermann nk'umuvandimwe wanyu mwabutewe n'iki ese n'iki cyatumye Jean Claude avuga ari amagambo nimba ko kuvuga ko mwajyaga kumusura urabona byaratewe n'iki muri rusange twebwe ntabwo batwagize kuko mfite ubwoba bwo kujya gusura umuntu ubwo nanagira ubwoba bwo kuvuga ko mvindimwe nawe cyangwa se na kuba ndaho ngaho kandi nta nanjye nkaba ubunda mu gihugu niho narindi nawe niho yarari kujya hariya n'ubundi nagiye ntabwiye Claude biriya bintu nibyo bwe yivugiye kuko nta nibyazi kuko ntiyanambajije byibura ati wagiye cyangwa ujyayo reka ikibazo cyuriya Claude nawe rero ugarutseho avuga ibintu atabajije umuntu akunda kumva yuko hari ntiyigeze ambaza ati usura umuvandimwe kuba yaranagiye we byibura rimwe yigeze kujyayo ndabibona yanabyanditse arabivuga n'ubundi koko nta n'ikintu byafashije umuryango wacu cyangwa se nawe byafashije we yaragiye kureba bamugane wabagiye kwirebera makuru nkuko nguko ngo umuntu hari ushaka kugira ngo amenyekane simbizi kuko Hermann ubwanjye yanyibwira ati ubundi avuga ibyo nimba yaraje akambona hari n'isabune yansigiye neza ubu yambara imyenda yambara cyangwa ibyarya umuntu hariya Claude arabeshya ntabwo batugiye tugiye bwo kujya gusohora umuntu avuga ko yavuze ko ari we muturanyi wanyu wa hafi ufite n'imodoka natwe twako kumva kuba mwamwitabaza ntacyo bitwaye ukimara kumva avuze gutyo nk'umuntu muturanyi koko mwana banyu ufite n'imodoka hari ikibazo kuba mwamwitabaza Pasteur Claude kandi Pasteur ntabeshye kumbwira ngo Pasteur ntabeshya ntagombezi kuko ubwe nta modoka agira njye ndabizi uko yagiye niko nagiyeyo giye yarampamagaye kuko nubundi giye ntago akenshi mbashaka gukomunikana nawe cyane yarampamagaye arambira ngo bakuru kuri amuvandimwe bakamenye ko bashobora gutaha yego ati tugerageze se tujye kumuzana gute ndavuga nti ndumva ibyo nta kibazo njye nari napanze gahunda zanjye ngo shaka ngo 2020 dushyiremo mazutu ngo hari umuntu wampaye imodoka w'ubugesera ngo tugende tumuzane ndababwira nti ntago ayo mafaranga nyashaka ya ntige mfite umuntu uri bunjyane yaragiye ansangayo ntago niyigeze njyana nawe nta bufasha twamusabye nta na nimero ye nagiraga kimenyemenye nta bufasha tugiye tumusaba nta na nimero yiwe nagiraga kera nari nyifite ariko ubu ntayo nari ngifite yarampamagaye gusa mbere yaho ariko giyewe nakoze gahunda zanyu ntabwo nazikoranye na Claude cyanangaje rero nuko yavuze ngo nk'umuryango wamufasha usabye ubufasha ngo bwo kujya kumuzana n'umuntu hari twakabaye twora musabye bwo kumufunguza wenda nimba ari umuntu ukomeye cyakoduse kuko mbona yigira umuntu ukomeye cyane nda ariko tubwira ati nagerayo nkamusabira n'imbabazi kwa perezida ariko ibyo ngibyo ntago twari kubikora rega kuba umuntu yarakoze amakosa ntago bikuraho kivandimwe cyangwa iki ibyo ngibyo jewe kuba nka buri yarari hariya n'umuvandimwe ari kandi yarari mu guhanwa ibyo bintu nani mbambishyigikiye nanjye ni nkuri ko sanahano amahirwe nuko wenda tongeye kumubona nyakubaha Perezida wa Repubulika muhaye imbabazi turamushimira cyane ubwo David nta kindi kibazo ariko Claude yarabeshye cyane yaratubeshye ndeka Claude yenda tunamwihorere no butumwa bwiyatanze hari mukimara kumva Hermann ko yafatiwe muri FRN nk'umutwe wari utangiye kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ndetse no kugaba ibitero mu baturage nk'umuvandimwe wawe mu muryango mwahise mwabyumvise mute iyo nkuru muyumvise mwahise mwifata mute byumvikana nta kuntu wababara ariko je n'ibyantongoye ntaga ari wa mbere naba mbonye ufatwa kuko n'ibyantongoye rwose naranabimubwiraga jewe cyamubwira n'ibyo bintu aho hantu wagiye rwose ntaga byongibyo ari ibintu byaramba je narayimubwiye kabwira ati ntacyo ariko burya bamugana umuntu gushukika biroroha ajyayo bwa mbere yarabibabwiye ibyo bintu nkanjye ntago yabimbwira rwose ntago yabimbwiye no kuvuga ngo nawe wamubonye nabyumvise ku makuru gutya nabyumvise ku makuru ageze mwamwumvise yamaze kugera muri gereza deshe namwumvise ibintu byose nabanaga ku makuru haba kugenda kwiwe no kugaruka kwe ni ku makuru nonge muheruka kiri mu Rwanda nongeye kumuheruka ari mageragere Reka twigire mu buzima busanzwe. Hermann mu mwiteze gute mu muryango murumva muzamwakira gute mu gihe abagarutse abagezemo. Mu muryango tuzamwakira neza n'ubundi nkuko bisanzwe. Nta kibazo. Aho kujya harahari nawe kandi n'umuntu mukuru ashobora no gushakisha akazi nk'abandi nyuma y'uko ageze hano ariko tuzamwakira neza muri rusange. Kuko ubu nawe amasomo yarayafashe usibye nayo bari kumuha ubu hari nandi yabonye aho yarari hariye ibyo ngibyo sinzabigarukaho ahubwo nyine cyo tuzakora no kumwakira mu muryango n'ubundi ugafatanya n'abandi kubaka igihugu nkuko twese tubayeho murabona azabaho gute hari ikintu kidasanzwe mu muteganyiriza ese kwinjira muri famiye byo murumva nabyo ari ibintu bisanzwe mu bitekereza iki muri rusange kwinjira muri famiye azinjiramo ubwo mu rugo ni ari mu majyepfo njye mbi Kigali tuzamwakira abe ari mu rugo wenda hani Kigali aho azahitamo hose afite uburenganzira bwo kuhaba yashaka akajya mu rugo harahari hariyo mukuru we n'ubundi Bigira Imana Germain niho akorera nawe ubuzima bwe busanzwe ko ahisemo kuba ari hajya yajyayo cyangwa gahitamo kuguma mu mujyi wa Kigali agashakisha ubuzima nk'abandi nta kibazo hari amasambu mufite muhuriyeho cyangwa se umutungo w'umwihariko Hermann yazasanga cyose birahari rwose ese wagiye tubwira William tubwira nawe na Germain ubundi Pasteur Claude we mupaniki Kintu zinaba mfana Pasteur Claude kera biri ibintu by'ubukristo nyine ya papa yigeze kubyara se muri batisimu na mama byara nyine muri batisimu sinzi ndero icyo kintu nicyo twapfanaga gusa wabo turaziranye ndahazi mu buzima busanzwe nsanzwe muzi nakuze mubona nanjye byaje kugenda gute kugira ngo agere kuri ya rwego uko wagiye ubyumva n'amakuru agiye ukurikira uri ya rwego rwo kwa Pasteur ubundi ukuntu byageze aho rwose kugira ngo agere kuba Pasteur sinzi ubu aho bahera sinigeze mubona je bwanjye sinamubonye yiga kandi je nanjye ntago ndi muto cyane sinigeze mubona yiga ubwo nimba bisaba amashuri simbizi nabyumvise gutyo nimba ngira ngo ni ibintu byo mu bitabo ngo ni wenyine tu Hermann twigarukira ku muvandimwe wanyu Hermann ubari Mutobo ese amakuru ye mujya muyamenya bajya bashobora kumugeraho byoroshye bimeze bitunguwe muri weekend bambwiye ko bishoboka urabona ko rubwo bakigenda bambwiye ko muri weekend kugerayo nta kibazo kuko amakuru ye narayamenye bambwiye ko muri weekend byabashoboka ko nzasimbukirayo murebe tuganire. Ese tubwire ubuzima bwa Hermann ubundi nka umuntu mwavukanye mwabanye wabona gateye gute wigeze umutekerereza kiriya kintu nubwo wabigarutse ukavuga ati narabibonaga ariko se mwabanye mute nuduki yakora gukabona kibyo bintu bishoboka? Uretse ko je wenda navuye hariya mu rugo nkiri mutoya ariko Hermann mu buzima busanzwe mu rugo iwacu yari umwana utarakundaga kuvuga cyane. Ntago yari umwana akunda kugira ibintu by'amahane. Yari umuntu uraho witonze ukabatuje ariko utapfa kumenya ibyo atekereza. Nuko kuko nabiriya nta muntu numwe yigeze abibwira. Ibyo bivuganye ngo n'uwe bayivuganaga agombaga kumujyanamo. Ubuzima nuko yabagaho yabaga ari umwana utuje aho ngaho yuretse ko wenda ajya nduta. Nanjye nabona maze kwigira hejuru ho gato nkahita nzi Kigali kuko aniga university sinahabaga genene naragiye aniga secondaire hubwo by'uburane nagiye ageze nko mu wa kane secondaire. Iyo mwaganira ugiye kumusura aho yarafungiye mageragere wabonaga hari icyo yicuza? Ese ubuhamya yaguhaga n'ubuhe? Hari ugatanga icyo yicuza? Ese ari cyo atekereza yaba yaravuze azakora nyuma? Ndabyibuka n'ubwo mperuka yo vuba kumusura naracyo kintu naramubwiye nti adore igihe urimo hano uko buriye ubwo uko umunsi ushira ubuvaho ntubusubiraho ahubwo nabwo ugomba gutekereza ikindi kintu mu buzima nyuma y'ubu ngubu uzabamo. Arambira ati none se ubwo mu gihugu muri imirimo ntihari ati buse n'ijye uzabura akazi ati wowe se kuriho utarize niko yambwiye ati wowe kuriho utarize wenda ati nanjye nzashaka akazi ibyo nkora ati ibyo byo ntugire ikibazo ati nta kibazo arambira ati imana izamfashe gusa mve hano naho ubundi by'ubuzima tuzabushaka. Ubona yicuza ibyo yakoze cyane yari yaricujije kera ahubwo nuko wamugana ari gihe cyari kitaragera cy'imbabazi ngo bababarirwe bagira ayo mahirwe yari yaricujije cyane ambwira ati ngubu hari umuvandimwe ajya kumbwira ngo twicururize ndamubwira nti yarakize ngo yarakize yati ngo rero ati igihe cyaransize nanjye ati ngo nta kundi. Gutekereza iki ku bantu bashobora kuvuga bati Hermann nubwo yaje ibyo yakoze yenda umuntu asiga ikimwirukanko ntasiga ikimurimo bashobora no gutekereza bati nawe Nsengiyumva muri umunawe ntago twabyizera? Abantu bazamwakira gute ukurikije uwo mwuka wose ubutekereza n'ibyo bintu byose biba byarabaye? Ko namubonye jewe yarahindutse ko namubonye yarahindutse rwose uko aricuza igihe amaze hariya kuko naramubwiye nti yaba byibura njya no kumusana namubwiye nti nkubwo mperuka namubwiye nti rero ni aya mafaranga nkorera nkaba ngufasha byibura naho wari waragiye wakoreraga amafaranga byibura ajye kutamfashije ngo menye yuko ibintu rimwe wenda wavuga n'ibyaba bifite n'inyungu ko ntabibonyemwe n'amafaranga. Nuko ambwira ati kuva hari ahantu gusa ariko hari ikintu hari ahantu n'ubundi yari yaragewe tugiye twuvugana na mbere hose na mbere yo kwamufata yigeze ambwira ati ndashaka kuhava iyo jambo yigeze kuri mbwira niyo mpamvu nkubwira nti yaricujije ahubwo nta nubwo yicujije hafatiwe akinariyo yigeze kumbwira iryo jambo ati ndashaka kuva hano hano. Akiri hehe? Akiri mu ishyamba yigeze kunyandikira kuri Facebook akanyandikira kansuhuza akambaza amakuru yo mu rugo nyine nuko nkamubwira nti turaho ariko aho hantu nk'ubwo yubona usiga abantu mwiga kugira ngo mutere imbere ariko kambwira ati gutera imbere birazo uzatera imbere nawe akiri aho ngaho mu ishyamba mwebwe nkamwe bwanyu wumvaga nk'amakuru ye nkuko akwandikiye mu muryango mwaganiraga iki mwabivugaga iki nk'urubuto rwanyu cyangwa se amaraso yanyu mukumva ari muri ibyo bikorwa mu bintu byari byaratubabaje cyane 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 mukuru we niwe wambwiraga buri munsi akambwira ati nawe yakundaga kubimbwira ati none bamufashe bamuzanye nibwo yambwiye ati nejo buri se nabikubwiye yuko buri gihe sinahora ngambikubwira ko uyu nawe bazamufata none nyuma yo kwamaza gufata Sankara yarambwiye ati uyu nawe nta kwezi ati uyu nawe rwose baramufata kandi kuko twebwe byaratubabaje cyane biriya bintu byaratubabaje nuko nyine nkanjye akavuga ati wowe uri muto ariko ntago byari ibintu byiza umuryango ntago bakumva ngo uri mu gihugu kumva ngo umuntu muvindimwe ntago ari mu gihugu kandi arimo arakirwanya wenda ari mu bantu batumvikana kimwe n'igihugu kandi icyo gihugu nicyo cyakubyaye ni nacyo ukoreramo ubuzima bwawe bwose bwa buri munsi ntago byagushimisha kuko nanjye ntawantangiriye wenda nari kugenda ariko ntago byari gukunda kuko nawe yarambwiraga ati ago mwishyamba habari heza nubwo yarariyo rwose yendibuka yari yarambwiye ati genda ashaka kuva yarabimbwiye icyo kintu twaravuganye impuza amashyaka MRCD ririmo abantu batandukanye kandi bazwi haba ku rwego rw'igihugu ndetse n'amahanga FRN hari agatsiko nako gashamikiye kuri iyo MRCD ariko gakora ibikorwa bya gisirikare ubundi Hermann yageze mate yavuye mu Rwanda gute amakuru mwayamenye mute jewe rero buriya ibintu by'amashyaka baba rwose nta kintu nakubwiraho na kimwe nayaba mu Rwanda ntago uyabaje yose se yakubwira we jewe kireka nimbazo ko ava mu rugo jewe kuva mu rugo agira ngiyo wamwumvise ko byagenze bite kugira ngo yisangeyo nuko uvuga ngo yahagurukanye na Jerome baragenda bagiye gupagasa baragenda bagerayo bamaze iminsi Jerome umuvandimwe wawe yego barakora Jerome yabona biragenda meze neza n'ubu rwose araza yaraje yahamagaye n'umukecuru avugira ati wowe bahagurukatse bajya he tubwire bavuye mu Rwanda bajya he bavuye mu Rwanda bajya Uganda kuko basanze dufiteyo famille nyinshi cyane nabo banavuganaga hariyo bamasenge hariyo badata wacu reba mama wacu dufite famille ngari cyane Buganda benshi iyo bateranye nkejo nibagije amafoto bateranye bari mu kirori bashingiye ubwo rero abo bose no bavuganaga nkubwo data wacu twegeranye gutyo ni yari yaragiye irwo rero bavuganaga bati umwaza nimba ibintu hano turabona turi gukora bikagenda nuko yagiye Uganda uko mperuka rero ari Uganda nongera kumubona ku makuru ari ngo ari hariye gutyo nongera kumubona nanone bamufasha iwamugiriye inama yo kujya aho ngaho ibyo byose byabaye ari Uganda yagiye Uganda bisanzwe afite gahunda yo guhaha kuko yari afite utuntu akora tumwe na tumwe ni ukuvuga ngo ibintu byose nibyo yabipangiye kuko numvaga rwose yuko nta n'undi muntu wari ubizi twabibonye gutyo Gerard aracuruza kandi uvuze ko byamuhiriye we bimeze neza amakuru ye Jerome uvuze ko byamuhiriye amakuru ameze neza ari no gucuruza ese amakuru ye yo murayakurikirana yababwiye ko kugira ngo Hermann ajye kumuva iruhande byagenze bite nimba hari amakuru make yaba yarabaye kugira umenye aho umwana wanyu nawe yarari ntago yakubwira utari kumwe buriya ntago yayambwira uretse ko atariwe bakoranaga cyane ubuzima bwa buri munsi nawe yakora gutwere ko wenda urumva nk'abantu bari mu gihugu kimwe banahagurukanye baravuganaga ariko Jerome nkanjye nta kintu yari kumbwira cyatumye haguruka ngo nimba ari wamwohereje nimba wamugiriye inama ariko se yamugira inama nawe yari kugenda mbizi gihe numva yuko ahubwo ikintu cyamuhoje Sankara niwe muntu ngo babakunze kujya baganira akamushyira mu ishyaka rye ya nuko numva byagenze. Ntabwo mwigeze mushaka gukurikirana amakuru se kuri Jerome ngo mumubaze neza ibya Hermann mukimara kumva nyine ko ari mu ijambo yagiye. Jerome naramubajije bimeze bitarambwira ngo nabonye mu makuru guri hamwe ngo ubwo nyine nuko ngo nanjye nabibonye. None se yagiye ate? Ngo ni umuntu mukuru ngo niko yahisemo. Rumva nk'umuntu mukuru nta makuru bago yago kimwe nkuko abazi ngo uri hano mu Rwanda abayumva nta makuru wowe kubikubwira ntacyo byamumarira. Hari ikintu bizezwaga cyangwa se harandi mahirwe mwamenye baba bari bakurikiye yanabaye intandaro yo kugira ngo bumvire ababarambagiza. Buriya kenshi iyo umuntu arimo kubwira ibintu agira ngo agukura hana kujyana handi akubwira ikiza cyaho kuko akubwira ikibi cyaho ntiwajyayo ahubwo nyine ikigaragara cyo nuko babeshywe kuko nimba uwo bavuho ngo uwo bahambwiye wamushutse ari we waje mbere ye nunda kamukurikira ahubwo nyine niyo mpamvu nawe yambwiraga ati hano nanjye ndahava yari yarabimbwiye ati ndahava nishobora kubona bamaze kubona Sankara afashwe yaragize ubwoba igeze kubimbwira hati nzahava rwose nanjye ubwo nyine bihita bibaho birabitero ngo Kongo bagabyeho baramufata bamuhikireza u Rwanda nuko mbibona ku makuru nanjye buryo. Mu buzima busanzwe Hermann yagiraga umugore aya yaratarashaka umugudamu ari umusore ubona afite icyerekezo cyo kuzashaka mu buzima busanzwe ntagazongera kugira inyota yo ko yakigira muri Uganda ikizere ufite n'ikihe icyo ufite abaturanyi banyu cyo n'ikihe. Urunda kenshi nkuko nguko umuntu yabonye ibintu bibaye nka gutya kongera akagira aya mahirwe nanone nkanjye nitongera no kubona nawe ndaje mu buzima busanzwe nanjye cyo nzamugiraho inama zamubwira nkuko nanjye mbayeho ko nta kibazo mfite byiza nuko yatuza nese nkubu sijye umukurikira yewe je mfite abana batatu we nta numwe afite gusa urumva uwo muntu afite icyerekezo koko umuryango umuryango kuvuga ngo hari igihe yataye kitabasha kuhita cyongera ngo kigaruke ubu ngo nkuko ari mukuru hakabaye n'ubundi ari we afite irindi terambere riri imbere y'iryanjye gutyo akanagunya. Hari uburyo mwari mubanye iri iwanyu mu majyepfo abantu mwakuranye abaturanyi mwari mufite ariko akakanya mwavuga muti ibyo Pasteur Claude yatangaje ntago tubyemera. Ese Hermann ntago yaba agiye kuba intandaro yo gusenya umubumwe mwari mufitanye mu baturanyi banyu namwe ubwanyu? Twebwe nta muturanyi wacu dufitanye ikibazo n'umwe ahubwo ya Pasteur Claude twebwe guhera kuri je uri kukubwira wenda nk'ibi ngibi kugeza ku wundi muntu wese umuzi hariya ntabwo ntawe byatungura cyangwa byatangaza kubera iki bose baramuzi n'abamuzi guteta ucire ku mayange kuko nawe ntiyishira arahaye bamuzi yuko ari umuntu ukunda kuvuga ibintu byinshi kandi biterekeranye kandi bitari byo kandi nawe urabizi nanjye ntago mbizi gusa cyo bundi ntiwamubonye avuga ngo Imana yamubwiye ko bampora iki ataha ngo ubuse yashinze akabare naroge guha urugero rwa hafi mu kwezi kumwe ntagiye kure ubuse nkwereke message nyine nkwereke ikintu abeshya nkwereke message ama message yimageragere umuntu uvuga ngo ntago abantu basuraga umuntu izo mbana kabashije kuba mfite cyangwa se zo mukuri kwibyo bintu ko nokuhe byose n'ukubeshya kuri kwibyo bintu ko nokuhe kugira ngo ajye kubashinja kutamusura mwebwe muhamya ko mu musura gisa gusa je uko nabibonye Pasteur Claude buriya ntugira ngo ari n'umutima mubi nta mutima mubi jewe nta mutima mubi baba yabikoranya ahubwo we abagira ngo ikintu cyose ikibaye cyangwa uko naje mwitangaza makuru yerekane yuko ari we muntu ukomeye wabasha guserukira abandi nkuko ngukaze nkuko nimba ko kantu kabaye abasha kujya mwitangaza makuru urumva abashaka kumenyekana kandi akamenyekana nk'umuntu uri imbere cyane iya ibyo ni byiza ariko nanone ikosa nuko avangamo n'amakosa kandi akabeshya ibintu akabeshyira abantu ibintu bitari byo byaba nk'uko nguko yavuze navuga ngo ntaga abantu bavanywe basuye umuntu cyakeneye nicyo cyarambabaje nanjye pe. Ese mu buzima busanzwe Hermann hari abantu yakundaga gusabana nabo ku buryo byibuze na Claude yaba arimo akaba yarashaka kugaragaza ishyaka ryuko yamufashije? Abantu basabanaga ntibabura kuko nk'umuntu yabaga muri societe nini nk'umuntu wari umwarimu urumva yari afite abantu benshi baziranye, ariko buriya gusabana na Pasteur Claude ntago ari cyane kuko Claude ari mu bantu bageze Kigali kera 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 kuko gende mwibuka kera akora muri za bank microfinance zimwe bw'umugore bwa kera bwamboye abantu kera urumva igihe ziriya bank zabereyeho aba ari na cyo gihe na Hermann yakiri mutoya nawe uriya muntu yaje Kigali kera cyane mu bantu basabanye na Hermann ntago ari cyane kuko niyo yaje yajyaga hariya ntagarano yatindaga ukensha abikorera hano kuro nkuko kuntu kujya kuvuga nimba hari abantu babakeneye ubufasha bwihutirwa ntago ari umuryango wa Hermann umuryango wa Pasteur Claude wabukenera kuturusha kuko nje ndabazi yabukene umuryango we wabukenera kurusha wacu. Tugana ku musozo waruvuze ko Hermann ubwe yari umwarimu kandi afite n'abantu basabanaga, ese urabona kongera kwisanga muri iyo societe bizamworohera? Hari icyo waba usaba abadukurikiye byihariye? Ibyo bintu byose burya birashoboka uko bavuga ngo burya kenshi umuhana najyayo avayo nawe buriya byarabaye, ariko nk'umuntu urabizi yasabye imbabazi muri rusange, yasabye imbabazi abanyarwanda bose harimo aburana murabyibuka yaranabivuze ati nk'abantu twari tuziranye mu rubanza rwe yaravuze ati nk'abantu twari tuziranye ndabasaba imbabazi nkasaba n'imbabazi n'undi munyarwanda wese unzi wabo mbonye yaranze ndi umurezi akaba mbonye mpagaze imbere hano ishinjwe ibintu nk'ibi ngibi ati wabo umuntu wari wese musabye imbabazi. Buriya rero nanone nagaruka muri societe bizaterwa nuko yitwayemo, ariko ndibwira n'ubundi atari umuntu yitwara nabi muri societe bizakunda ya inshuti zizagaruka abantu b'abanyarwanda burya turagira uburyo tugira amakosa tukanababarirana bazamubabarira. Reka ngushimire. Murakoze abakunzi b'Umuryango TV, namwe ndabashimiye. Naganiraga na Kizito Nsengimana umuvandimwe wa Hermann wari muri FDLR umutwe wagabye ibitero mu Rwanda akaza gusaba imbabazi abanyarwanda ndetse n'umukuru w'igihugu akaza no kumubabarira ari mu gikundi nyine cy'abarusesabagina ndetse n'abandi bari muri icyo cyiciro bakaza guhabwa imbabazi. Ubu ngubu ari Mutobo aho ari guhugurwa we na bagenzi be bakazava Mutobo basubira mu buzima busanzwe. Kizito rero yashimangiraga ko ivandimwe we kandi batigeze bagira ipfunwe ryo kumuba hafi ndetse no kumufasha mu buzima yararimo nkuko yagiye abigarukaho, ndetse anashimangira ko yiteguye kumwakira ndetse we n'abandi bavandimwe bari hano mu Rwanda bavukana na Hermann kuko atavutse wenyine, atubwiye n'inzira yaciyemo ajya muri ibyo bikorwa bya FDLR ariko nkuko abigaragaza ndetse nk'umuntu bagiye baganira avuga ko yabashije kubyiyambura kandi yiteguye kubana n'abanyarwanda neza mu buzima butarimo amakosa ashobora gubangamira umugenzi we baturanye cyangwa se undi babana mu gihugu. Reka nizere ko Kizito n'ubutaha twakongera gutumira ku Muryango TV wakongera kwitabira ubutumire bwacu. Nta kibazo naza rwose. Comment na like n'ibyifuzo n'ibitekerezo byose turabyakira nk'ibisanzwe ku Muryango TV. Reka nge twongere mu biganiro bikurikira. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusana ukaba ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje? Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite prof za langete, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 45 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi, niyo turavuna igisubizo cyawe. Tubereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Kundi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etage ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 083 85 38. Umva nta cyiza nabonye ho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango. Rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, voduka ya Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na voduka, ubahe na sangria frisante. Bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, Nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezwaho na New Hope, ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamaje no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 24 makumyabiri na kabiri.